Mbese ibi bintu, ikibazo umaranye igihe kingana gute utambeshye koko? Njyewe byananiye kwihangana pe. Ntabwo nzongera kurara hano kugeza igihe uzabaza ukanywa imiti, nkabimenya ko wayinyweye. Nahise imiti ijyaye ikibazo ufite? Narumiwe koko. Shangazi, tuvuye kwa shangazi tugeze ku miti. Traffic Pro. Hello guys, mumeze mute? Muriwe gute? Twe tumeze neza, rero barakonagarutse mu isura. Ngo biragoye, biragoye cyane gukora ibi prank, ariko ndavuze reka mbikore kubera ko James amaze iminsi anyamukiye. Ibintu asigaye akora ntabwo nabura kubikora, ntabwo nabura kubishyura, bibaho. Guys, ni nijoro, muze mbere y'iri joro hagiye gushya, turabona noneho aranyica. Turwana, ngiye gukora prank gusa iteye ubwoba, iteye ubwoba, iteye ubwoba. Mumbabarire mubane nanjye kubera ko nanjye ndabafite ubwoba bw'ikora. James amaze iminsi atangiye uyu munsi akavuma akambabaza, akambabaza. Gusa mujye mumufasha mumubwire sorry ko mba nababaye ibya nyabyo, ariko noneho nanjye ngiye kumwishyura, ngiye kumwishyura prank ntababeshya, nageze n'isoni zo kubibabwira. None nyine umva ndumva meze ukuntu, ndumva ndi kuvuga bike cyane. Araryamye, araryamye mu cyumba, ubu ari kwibaza ngo agiye cyane, ari gutekereza agiye, ariko ndamukoze bisa n'ugiye muri dushe, nsohotse muri dushe mpita nyoba ngenda mfata ka kamera, mpita gusetinga, ndagatira ijoro ntabwo mbe hashye ngomba gukorera prank. Nashatse no gukora zose ndazibura, ariko ngiye gukora ni kuri iteye ubwoba, iteye ubwoba, umugore umubare wose kuko muri komedi nturuke mbiseguyeho ni prank, mbiseguyeho ni imikino, umubare wose kwambuka. Mfite ubwoba ko rikora kandi umubare wavuze ntabwo byoroshye. Araryamye, prank tuzi gukora ibintu so nibabwira ngo reka mbibabwire nyine ko nabi basezeranyije. Gusa ngo mbere ya byose mushimisha, musigaye munezeza mukatwongera video mwishima, views zanyu zirahagije pe, ariko ntabwo ziragera mu rwego tuvuga ati aho ngaho twaracyane. Mukomeze muze n'abandi batarakora subscribe kandi mwese muze, muze muri benshi. Ntabeshye napfuye. Iyi prank ntabwo igwa amahoro, maze kuyibona nta nkorora ngo mufashe atabyuka aje arebe icyo mbaye. Noneho mwana yawe, iyi prank sinzi ko iri buze kugwa amahoro. Ndi kubirebera kuri iyi nkorora, ntabwo mbaye inkorora, zitangiye kunkoroza. Niyoze nawe prank igiye kunkoroza, biteye ubwoba, byaza kabusazi. Mwana we, umva, hano hari umushyitsi ari kuza kuza. Joy, Joy, Joy. Hano hari umushyitsi uri kuza kuza, gusa nari kumwicara prank. Hano yageze. Nari kubashimira ni uko bisigaye munyereka urukundo mwishima, mukomeze munyereke urukundo. Rero sasa ikintu kigiye gukurikiraho kiragira kiti: ngiye gusetinga kamera mu cyumba. Nimara gusetinga kamera, ndashaka kumusaza nkababwira ibintu mfite neza, ndi kubibabwira. Icyo nisa ari kubibabwira nawe. Ndashaka kumutesha ijambo ati: "Njyewe ntabwo ashaka kurarana nawe ejo." Ntabwo ndarana nawe, ngiye mu cyumba cy'abashyitsi. Ndashaka kubyanga, nkanga kurara mu cyumba. No mu mpamvu zibatera amatsiko sinabibabwira, mfite isoni n'ubwoba, ntabwo nababwiriza amahanga, gusa zibatera amatsiko. Mubare muherekeze mu cyumba, murebe mujye kuhakorera. Donc icyo cyarangije, mfite n'ubwoba bwo kubivuga cyane, byatacyo, ariko ntabwo yabikora neza. Ubwo yatangiye gusezera neza kuri telefone, sinzi. Gusa ndashaka kumubwira ko sindara mu cyumba cyawe, ngiye mu cyumba cy'abashyitsi kubera impamvu ABC. Guys, reka nigire gukora, muherekeze mu cyumba. Reka nze maze mwereke ese icyumba gisigaye. Nta kidashoboka hari urukundo, bitangira ari umubabaro, bikarangira nabi. Noneho ugiye? Nanjye habaye hirya gato. Uzi ko nzi kuza kuryama wawe ufite ikibazo? Hari ikibazo ufite kikakubuza kuryama? Waje uraryama, urongera urabyuka, uragenda. Nyine nta kintu nshaka kukubwira. Kimbwira amasaha yo kubona igiki? Ndumva ntashaka kongera kurara muri iki cyumba. Kubera iki? Ni amahoro? Hmm? Ni amahoro? Ntabwo ari amahoro meza. Cyagenze gute se? Nyine ndashaka kujya kurara mu cyumba cy'abashyitsi. Nyine habaye ikimbwira none Gusa nawe wabaza ibibazo byinshi. Ubu none sinajya mbere kubaza ntushaka kuryama aha ngaha mu cyumba, ngo ashaka kujya kuryama mu cyumba cyawe. Nyine ikibazo cyabaye ni ikihe? Nyine uzaganire na Pari wawe, azabikubwira. Parisi wamubwiye iki? Nyine ntacyo namubwiye, wowe uzaganire nawe, yazakubwira. Ibiki se nyine? Mbese Parisi uri umujyanama wawe? Nyine se hari ikibazo amubwiye se? Abaza abagabo b'inshuti zawe, bazakubwira. None se mbabazi iki? Ariko tuve mu magambo menshi, reka njye kurara mu cyumba cy'abashyitsi. Ntabwo nshaka kongera kurara hano pe. Nese wambwiye ikibazo se byari, menye ibyo ari byo, ndajya kubaza ngo Ese ubu koko mbikubwire? Mubaze abagabo, nese ikibazo byari ni ikihe? Mbikubwire nte koko? Nese ikibazo byari ni ikihe? Hmm? Nyine njyewe nari ngeze ngo mbikubwire, utaza kubona nanze kuza kuryama ngo uze kunshakira. Ibiki se umbwira nyine? Ndaba ndi mu nzu, ariko ngiye kujya mu cyumba cy'abashyitsi. Nyine ibiki umbwira se? Nyine ntabwo ushaka ko nese ubu ibintu byo kurara unteye umugongo, ibyo bintu urumva njyewe nabivamo? Nese ariko njyewe ngutera umugongo? Hari njyewe njya ngutera umugongo? Si uragira ngo dutonganire ijoro basi, cyangwa tujye kubigarukaho cyane? None se ikibazo byari ikibazo kira umuntu avuga ikibazo afite, ubundi bakagikemura bari babiri. Nese iyo umbwiye ngo ujyana kwa pare, ujyana ku bagabo bagenzi bawe, nakoze iki se? Nyine ugende bakugire inama, yenda bakurangira shangazi bikagira inzira. Shangazi se, shangazi ko na shangazi ngira, shangazi bandanya ni bwoko ki? Umunsi ubwo shangazi ntabwo muzi. Shangazi se nuwahe? Shangazi wawe se? Cyangwa urabona nasaze bye? Aho ngenda narimo no gusara, ahubwo se n'ibiki bigufasha? Njyewe wagira urimo uranyina kumeda ahubwo. Kandi uri kugira ngo ndi gukina, kandi ngenda kubwisa ukuri. Urimo uranyina umunsi ibintu bamwe ngo pare, abagabo bagenzi bawe ngo Njyewe aho shangazi. kugira ndare muri iki gitanda nta byishimo birimo rwose, nagenda kurara mu cy'abashyitsi bikagira Njyewe se njye nta byishimo nkuha? Hari nta byishimo nguha njyewe? Ese wenda wavuze undeba? Nese ugira ngo nagize isoni zo kukureba? Njye ndimo ndumva ibintu mwambwira, ni gute se nabwiye ibyishimo? Njyewe uzi ngo nagize isoni zo kukureba njyewe? Reka yaza. Nese ibyishimo Hari kandi uri guseka mu bibabaje, njyewe ntabwo bishimishije. Nese ibyishimo nabwo ari bwoko ki? Nari bumare hakuzi ko Njyewe ntabwo bishimishije, njyewe ibintu byo kurara ijoro ryose. Cyangwa ubu se ngo ntabwo biba bibabaje? Mbese ubundi ko ubundi ubu ngubu ubu nzirirwe njye nirwa nkubwira ngo ujya kwa Shagazi, ubu ntabwo wakwibwiriza? Niyo bari kwamamaza nta nubwo wumviraho basi ngo ube wagenda. Nta kusani niwe wakambwiye ayo magambo koko? Hmm? Ese ntayakubwira? Aho kugira ngo nzaguce inyuma ntabwo nabikubwira ukabimenya? Nonse unciye inyuma kubera iki? Nonse nimba umuntu akenshi nananiwe mwaza ndushye, nonse ujya Icyo mu nicyo kibazo. Ese- Abanyakazi witewe no ku mugore wawe. Ndetse njye nzajya nishingira umunaniro wawe wa buri munsi? Nese iki bibazo umaranye igihe kingana gute utambeshye koko? Njyewe byananiye kwihangana pe. Ntabwo nzongera kurara hano kugeza igihe uzabanza ukanywa imiti nkabimenya ko wayinyweye. Nese imiti ijyaye ikibazo ufite? Ko narumiwe koko. Shangazi, tuvuye kwa shangazi tugeze ku miti. Nese njye mfite ikibazo? Icyo dupfa ntabwo ujya wumva. Ubu ushobora ko nta byishimo nkuha none? Ntabwo wumva ibyo nkubwira. Nese ubwo nabyumva gute njye nzi ko nta kibazo ufite ubwanjye koko? Nyine uzabimenya ko nta kibazo ufite ngendana mu cyumba. Nimba ushaka ibyishimo, ngwino mbiguhe, ngwino nguhe ibyishimo ushaka. None se ubu mpunze ari uko udahari? Ngwino nyine nguhe ibyishimo ushaka. None se ubwo ngubu numva ari umwanzuro? Karandare njyenyine nibwo uri bwumve ko nyine. None se uwo niwo mwanzuro se? Ngwino hano tubiganire, nimba ari ibyishimo ushaka mbiguhe noneho. None se kunezerwa ushaka. nganira nawe iki? Eh? Utarabanza kujya kwa muganga. Kwa muganga se ngiye gukora iki? Kwa muganga se niho bampa ibyishimo? Ariko hari tuvugisha ukuri, ubu se koko? Nimba ari ibyishimo ushaka, ngwino mbiguhe. Nese ngewe mpunze ari uko nzi ko udahari? Nakubwiye ikibazo cyawe, nta nubwo uri kumva ibyo mvuga. Nyine bivuga. Kumva Ntibyumve. ibyo mvuga ukabyumva ukundi kuntu, nta nubwo uri kumva. Ubu se ntabone nkubwire kandi uri umwana. Hano njye nta kibazo ufite. Iyo miti ujya kunyoherezamo abo bashangazi, nimba ngo ni abanyabiki n'abanyabingi nako Usubira inyuma. bashangazi. Byamamaza utumva wabuze na nimero na zimwe. Nese njye nta kibazo ufite, ni umunaniro mba nifitiye ubwanjye. Nese njye mbere nuko nabaga. Cyangwa usigaye uca inyuma ukabeshya ngo umunaniro. Hano njye nkuca inyuma nuko nkubwiye koko? Hano urabona njye naguca inyuma? Ese naguca inyuma none tubimenya? None ngiye ko mbona usigaye warahindutse, uragira ngo mbigenze? Nese nanditse gute? Ngo umunaniro se niwo utuma? Hano mba naniwe, nawe ujya unyumva, ariko wajya umpa agaciro basi. Mva ngaha saa 10, saa 11. Warangiza ugataha unaniwe. Nkongera nkagera Mbese ngaha nta saa 3. kuntu wajya ugenda ngo ukore utahe kare? Nese ndikoresha se? Mbese niba ntiwikoresha? Ndikorera. Ariko- Nimba mba ngo ndigenga, ndi mu bintu, ndi mu kazi kaba, nimba nkigenga, nimba wenda byashobora kwitwa ko nikorera, ariko ntabwo ari ko babiri. Nose nica akazi k'abandi ngo nje mu rugo ngo gutanga ibyishimo? Nose ushatse nyererwa se? Neza, ngaho nyine ujye unezeza akazi nyine, umugore wawe umwihorere. Nose Nawe nyine ubwo ngubwo tuzajya buri wese arafata icyumba cye kugira ngo ibintu bijye ku murongo. Ahubwo sinzi ikintu nawe urimo wanyiyenzaho, nawe niyo yaje ko ni Nicyo ukunyiyenzaho. kibazo, mubwira ukuri ukavuga ngo ndi Ko ni ukunyiyenzaho kabisa. Ubu nakanga kubikubwira, nanjye nkagenda nkajya nkamera nka wa mugore, nkajya kwishakira umuntu. Umugore we? Umugore we? Umugore maze iminsi mbona ku ma social media, warangiza ngo Oliva, ngo isezerano ngo twagiranye ngo ndaryishe, kandi ikibazo gituruka kuri wowe. Narume, abagabo baranagendesha koko. Ahubwo abagore twararenga. Ariko mbanza wanziye none umuntu aba aje ananiwe hano, nawe urabizi akazi nkora. Abagore twararenganye. Nese iyo dusezerana wambwiye ko uzajya uza wananiwe, yenda ngo nabyo Ndetse ndere gukora nta basi. byishimo nzigera ngira. Ndere gukora noneho ntitwirirwane, niba nawe uva mu kazi kare uba wahageze aha ngaha, noneho tujye tureba Mbese akazi. simba nakoze njye, simba nananiwe? Ubwo se ukora akazi Mbese nk'akandi? akazi ko mu buriri tuzakareke ngo nuko tuba twakoze akazi k'ababosi? None se iyo dufite konje byose bari sawa? Mbese Nta ukonje munaniro. uboneka kangahe mu mwaka? Waretse akazi kakaba kajya kaza. None se ndebe gukora basi nibyo byagushimisha? Kora imbaraga ariko uzigamire n'iz'umugore wawe. Ko babana mu ndagira ni mukabyarana he? Sha. Honey, nkubwije ukuri pe, ntabwo ngewe usigaye umbabaza. Nkubabaza iki? Ariko wajya nawe unyumva ubwawe, ndetse ndakubabaza gute? Ntabwo sinzi, ahubwo hari ikindi ushaka. Ni igiki ushaka umbwije ukuri? Ubu si 8 cyangwa ni 9? Ngewe icyo nshaka ni uko nzakubona wagiye kwa muganga. Ndarwaye se? Kese mba nararwaye, ntazi indwara ndwaye? Hmm? Wasanga unarwaye utanayizi. Ubwo ni indwara y'umunaniro we n'abarwayi rero. Ntabwo ari umunaniro. Ni iki se? Umunaniro si uko wabiriye. None se mbere ntaratangira gutaha gukora cyane ngo ahashye iki? Na mbere hose ariko nihangana. Eh? Ariko narumiwe koko. Ariko mbanza wananzi yayo pe. Uri muri wanjye Na ngende. mbere nuko nihanganaga nakabaye naragiye. Eh? Hanyuma narakomeza ariko nizeje. Ntabwo ushoboye rwose, ugomba kujya kwa muganga. Ubwo wabonye abashoboye rero. None se nyire? Wabonye abashoboye? Ngaho mva ibyo utangiye gutekereza. None se Ni iyo iki uvuga ngo kibazo cy'abagabo. Iyo uvuga ngo ntabwo nshoboye Ubu se? ngubu ngiye nkagenda nkaguca inyuma warakara, no kukubwiza ukuri ngo ujye kwa muganga urarakaye. Kwa muganga Mbese ndwaye iki uragira se? ngo mbigenze? Ngo ntabwo nshoboye. None uzagende ku bashoboye none. Nuko umbwira. Wenda amaze gusaza. Nuko umbwira. Ubwo utangiye kubona nashaje rero. Nuko umbwira. Warangiye ndi umusaza muri mirongo ingahe se? Nuko umbwira. Ubu se ndinze njya kubikubwira, ariko simfunze umwuka ngo mbikubwira, nawe naniwe kubajyamo. Nabibwirwa ndetse ko utabagenda ku buryo waza Ni ukuri kumbwira. unyibwirisha gutyo. Nese kuki mbikubwira? Iyo nkureka basi, iyo nkureka nkabikora utanabizi kandi wari wababara. Njye nanze kukubabaza, nanze kwiteranya n'Imana, nanze kwiteranya nawe, ndavuga basi ntubone mbikubwire. Noneho kugira wumve ko ndi no kukubwira ukuri ngo ujye no kwa muganga, uri kuntuka ngo gutya cyangwa gutya. Ariko mama, ngo kwa muganga se njye nashyize iki? Kwa muganga nyine. Kwa muganga ukajyayo maheruka njye bakakuvura. mperuka kwa muganga bambyara. Ndaba njya gukora iki gihe gusa? Eh, nta nubwo wisiramu? Ntabwo nsiramuye se? None se kuvuga ngo uheruka kwa muganga? Banasiramuye icyo gihe ariko. Baje mu rugo? Kwa muganga icyo gihe ndi umwana. Nagenda. Aha. Njye bansiramuye ndi umwana. Tuve muri blague. Ese noneho kumbwira Sérieux, tuve muri kumbwira blague. gutyo mba nasiramuye none? Tuve muri blague. Mbese uranjye ndi muri blague, Tuve njye ko muri blague. ibyo binambabaje ahubwo. Urajya kwa muganga cyangwa ntabwo? Gukora iki se? Ndajya kwa muganga gukora iki? Nese niba umugore wakubwiye icyo kibazo, kuki utamwumva ngo basi ngo gikurikire? Ariko nta kibazo ufite ariko ubwanjye. Ufatiranye mu maguru mashya. Nta kibazo ufite jye ariko. Ndi mutaraga rwose. Ndi umwera nka rucagu. Nta Urabizi kibazo neza se, iyo nkubwiye ngewe ngo ufite ikibazo, wowe ukambwira ko nta kibazo. ufite. Ahubwo niwe ushobora kuba ufite Ni ikibazo. gute ubimenya ko nta kibazo? Hari nawe ushobora kuba ufite ikibazo. Ni gute usumva ko njye ufite ikibazo? Wowe ukumva ko ntacyo. Njyewe se ko ntacyo wambwiye nyine, nukimbwira nanjye nzajya. Wenda niwe ugifite. Mbese nta kibazo njye Nukimbwira nzajyayo. Njye nta kibazo ufite Ariko kabisa. njyewe mu gihe mbikubwiye, gerageza wubahirize Ikibazo cyese mfite ariko. Ndetse ntabwo uzi ko hari abantu bajya batanga imiti yongera imbaraga? Bayi abo ngabo nyine byabarangiranye. Se njyewe simpagaze neza. Ubizi neza? Cyane rwose. Nihagazeho rwose. Nta kibazo mfite na kimwe. Wenda iyo nananiwe ndabyumva, ariko iyo ntananiwe nawe urabizi. Unaniwe se unanirwa kanka? Oya. Iyo nananiwe ibyo ndabizi kabisa, ariko Kandi hano njyewe ntabwo ugira. Ariko abantu barimo no kundakaza niyo yawe pe. Barimo bashaka kundakaza kandi ntabwo njye mbishaka kurakara. Ubire ko mwiryamira. Ntabwo hano hano muryamo. None se ariko ni mbanze ijoro bakuntuye. Ese urumva uri tayari ubundi? Urumva uri tayari? Urumva uri tayari? Ntaba tayari se, urabona njye ndi gukina? Ubu nta bakurambere b'iwanyu baguhagurukira ni utambeshye, kuko njye ndumva urimo urantungura ubwanjye. Kereka niba ari ab'iwanyu baje. Oya, baza. njye nta kibazo ufite. Keretse nimba ari abakurambere b'iwanyu baguhagurukiye. Kuko njye ndimo ndabona ntazi ibyo ari byo. Ikibazo ufite se ni ikihe? Njyewe ikibazo mfite ni icy'ibyishimo. Mwese njye nakubije ibyishimo jyewe. Hari ibyishimo byawe nigeze mfata? Ibyishimo ndabiguha bikwiriye byose. Urabizi neza ko Ibyishimo umugabo atanga ndabitanga. Nose ntanga ibyishimo bimeze gute? Nose ntanga ibyo nafite? Ntanga ibyishimo nafite se? Ngiye nguha ibyishimo kandi nawe ibyo ukishima. Ufite shakisha n'ibyo n'ibindi byo ku ruhande wifashishe. Ibyishimo ariko by'umugore n'umugabo nabyo ngenda bitanga. Urabizi neza, ninde se wakubwiye ko ubitanga? Eh? Igihe ngiye ndi kukubwira ko ntacyo. Yaguketse nimba atari ukutanyurwa kwawe rero. Nyine niba ntanyuzwe, shaka igituma anyurwa. Ngaho mu urugero. Nyine shaka imiti. Njye ndava hano nyemereye ko mu gitondo turi bujye kwa muganga. Nutabyemera, ubwo ngubwo kwahera iki cyumba cyawe kinsezeremo. Nzajya nza nje gusasa wagiye mu kazi, nongere ngende ndyame mu cyumba cyawe. Amaherezo se? Amaherezo uzajya kwa muganga. Gukora iki? Ukihoreresha ushaka undi mugore. Nawe ushaka undi mugabo? Njye ntabwo nzashaka. Uranambabaje cyane, singiye kubeshya. None se urababazwa n'iki kandi ari ukuri mubwiye? Birambabaje cyane kabisa. Njyewe urababazwa n'iki nkubwira ukuri? Ese ubu ni ukuri cyane? Ukuri Ibinyoma. nyine ndakubwira ukuri kwanjye bikakubabaza. Ubwo urumva ko ari ukuri? Ni ukuri. Navuga ngo ni abakurambere b'iwanyu baguteye ukanga kwemera, ntabwo uze musengere, uze musengere ko n'ubu birimo urambwira atari ntazi ibyo n'ibyo ari nari no kubyumva. Ahubwo se ngo ugire ijoro ryiza. Ongera iki? Ugire ijoro ryiza. Hano waje ukaryama ukareka no uyobewe ko mu gitondo ufite akazi. Bayi, ugire ijoro ryiza. Ariko hani ibyo uba wikora ni ibiki? Hani, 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 gusa ubundi uguhamagaye amasaha. Ahubwo wowe ninde uguhamagaye amasaha? Mbese ni ya cyane ya. Nahitamo ukamwitaba, wasanga ari nabo batuma utaha unaniwe. Kandi ibyo ntabwo ari byiza, singiye kubeshya, ndanababaye, ntabwo wabyumva. Ndaniryamye kwanza. Ushaka nagiye. Ariko reba ibyo bintu ubushyize mu ako urumva uri seri ubwo kamera mu cyumba nta soni. Neza icyumba guys. Kandi ibyo bintu ntabwo ari Shani byiza. waje ukavuga. Ibintu ntabwo wabizana mu cyumba aho ngaho, reba ibintu. Hari satani wacutse. Shani ngwino guys. Satani ntabwo ari satani. Ahubwo ako hari inzu iri kuguhamagara ijoro, tuvuye mu bintu tubisubire mu kanya, ndamwitaba arambuye, ngwino. Guys, mwakoze kudukurikira, ndamusaje ubwo wabyutse. Ndanze. Ukuntu wari uri kwiregura we ararakaye, ararakaye. Hani byuka. Ndanze. Byuka. Ndanze. Byuka. Ndeka. Byuka. Ndeka. Sha yanze kuvuga. Guys, mwakoze natwe kubana natwe, mwakoze kudukurikira. Ndashaka kumusaza mwabaye wasize yababaye biramureka, ariko natwe ubu ibintu ni ubugome. Muzambwire muri comment ukuntu bizaba bimeze. Mbona nari nigize seriye, reka ndi kumushinja ngo kwa shangazi ndahazi mva. Guys, murabeho, ijoro ryiza. Reka nsigare nanjye ndwana nawe. No shana byuka, shana byuka. Mama uri ariko. Ubwo se waje ugasuhuza abantu? Mbabarira. Basi. Mbabarira. Si ubwo wabwiye abantu. Wampaye amahoro. Guys, barankubita none iri joro ntabwo iki cyumba nyiraramo uko nabivugaga ndi gukina. Umva, bye, ijoro ryiza. Mwah. Ndabakunda, mukomeze mukore subscribe, share, comment na like. Bye. Traffic.